Icyo nibaza rero, dukurikije uko abantu tubizi, umuntu wakurikiye nyine uko yabibonye, uko byatangiye n'uko byarangiye n'uko byagenze, Ndimbati yakabaye ari umuntu ukiruka kuri Firidawusi. Ndimbati ariko yiruka kuri Firidawusi. Buriya uriya muntu, oya, uriya muntu wareba ubwo yamukojeje, yarangiza akavuga ngo ari kumwirukaho. Icyo nibaza rero, Ahubwo umva ikibazo cyavutsemo. biba byagenze bite Dore kugira ngo- ikibazo cyavutsemo: Firidawusi yafunguje ahari Ndimbati, yagiye mu bintu byose bya Ndimbati. Ndimbati akimara kuba umwere, Firidawusi yashatse kumwigiraho neza ngo basubirane, ahita amugeuza, ahita amukwama. Noneho hashya bikubitana nuko Ndimbati yabonye urwaye amazi atarwiviramo, yabonye ibibazo by'uriya mukobwa, induru ziwe n'ayo mazi n'ibiki, atabyiviramo. Uzi ko bariya ari ba bagore bashakana n'abagabo? Reba nk'ariya magambo avuga batari kumwe na Ndimbati. Mbwira, ari amagambo umugore akuhagaze hejuru akayavuga muri kumwe mu nzu, mubana umunsi ku wundi, ni hahandi umugabo ashaka umugore mu minsi 3 akaba yishwe na stroke.